Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Uyu munsi dufite umutumirwa ushaka kugira ngo adufashe kusobanura cyangwa se kuduha tips cyangwa se uburyo dushobora kuba twakoresha mu gihe ufite umukunzi uri kure yawe. Umutumirwa wacu, waba uri kutwumva? Urakoze cyane kuba witabiriye ubutumwa bw'uyu munsi. Uyu munsi rero mfite ibibazo bigera ku 10 nshaka kugira ngo udufashe. Wadusobanuriye yuko ushobora kuba warakundanye uri kure y'umukunzi wawe. So ibibazo tugiye kukubaza mu by'ukuri birafasha benshi cyane bifuza kugira ngo bamenye uburyo bakwifata cyangwa se uburyo bakoresha mu kuba bagumana n'abakunzi. Jye umukunzi wanjye umuturanyi wanjye ariko yiganaga na mushi wanjye ku ishuri mu secondaire. Turamenyana nyine kunguko nyuma aza kwimuka ajya mu mahanga. Yego. Akomeza tuguma tuvugana gake gake. Mu gihe yari akiri iyo ngiyo mwari mufitanye n'igihe kingana gute muziranye mu by'ukuri, ese mwarakundanaga cyangwa se byari ubushuti busanzwe? Ntabwo twakundanaga. Yego. Yari umuntu usanzwe ariko yari best friend wa sister wanjye. Mhm. So twabanaga nk'abavandimwe, nta bintu by'urukundo rwinshi rwari. Twese twari tukiga, niga muri secondaire nawe yiga muri secondaire. Yego. So nyuma aje kuza muri Amerika, nibwo ari nari ndangije kwiga, nigaga mu Buhinde, nari ndangije université. Ndaza nyuma nibwo yaje kubona ibyangombwa byo kujya muri Amerika. So arambwira ko namubereye umuntu mwiza, nishe agiye kuza muri Amerika. Ndamubwira nti ariko si ubundi ko ugiye kugenda, kandi ko twabanye neza, ko nta mukunzi ngira, ubundi waretse tukareba uko tujya mu bintu by'urukundo, wenda tukareba icyo Imana izatugezaho. Nyuma aza kuvuga ko bisa nk'ibigoranye gukundana abantu batari kumwe. Ndamubwira nti reka tuzagerageze, nibyanga bizange, nibikunda bikunde. Yego. So mbere y'uko agenda, urumva yamaze nk'amezi nk'atatu afite visa, nibwo twaje gusa nk'aho tugiye muri ibyo gukundana gashe. Aza kuza nyine tubikomeza uko. Okay. Niki se wumva cyatumye umufata nk'aho yaba umukunzi wawe? Ni ikihe kintu wamubonyeho mu by'ukuri cyatumye mutandukanye n'abandi ukumva yuko niwe wumva mwakundana? So njyewe icya mbere yari umukobwa ukunda gusenga. Yego. Kandi yazaga mu rugo nkabona afite imico myiza. Noneho mu buzima bwanjye nifuzaga kuzarongora umukobwa ukunda Imana. Yego. Kubera ko iyo ukunda Imana ubwo n'ibindi byinshi nyine biba ari byiza kuri wowe. Ufite urukundo, urubaha, cyangwa murabizi. Muri make icyo nicyo yaratandukaniyeho n'abandi bose nari nzi. Wow, icyo ni ikintu cyiza cyane iyo ukibonyeho umukobwa mu by'ukuri. Ni ryari uherutse kubwira umukunzi wawe cyangwa se umudamu wawe yuko umukunda, iryo jambo? Naka kanya ashize iminota mike tuvuganye kuri telefone, ngira ngo ubwa mbere wampamagaye ndi kuvugana nawe. No ngira ngo ashize nk'iminota hagati ya 20 na 15. Wow, so ni ijambo rikunda kugaruka cyane mu kanwa kawe umunsi ku wundi? Ya, ku munsi ni hagati yanjye nawe, ishobora kuzamo nk'inshuro nk'eshanu cyangwa esheshatu. Kubyuka ngiye ku kazi tuvuganye kuri telefone. Siwe gusa n'abana nicyo kintu twabatoje. Iyo ugiye kuryama, iyo ugeze mu rugo, umwana avuye ku ishuri, cyangwa se mbega iyo uvuganye n'umwe muri bo, yaba we cyangwa abana, iryo jambo I love you riragaruka.
ya ni ikintu cyiza cyane cyo gutoza abana kugira ngo nabo bakure neza babona yuko ijambo ndagukunda ni ikintu mu byukuri gituma umuryango ukomera cyane. Ni kimwembi muhuriyeho kandi mukunda? Ishira na kumva twembi duhuriyeho kandi dukunda. Yego. Akunda kwambara neza. Yeah. Nanjye nkunda kwambara neza. That's good. Numva ari cyo ngicyo cyane kijyanye n'ibintu bishimisha umuntu bitari iby'ubuzima bwa buri munsi. Yego. Mwaba mukunda se filme, mwaba mukunda imiziki imwe, utuntu akenshi iyo abantu bakundana usanga utwo tuntu tuza nk'aho tugonganye, utwo ngutwo two ntago mujya mutugeraho cyane. So ni ukuvuga ngo wowe kubera ko yakuriye mu bintu by'Imana cyane. Yego. Ni akunda indirimbo z'Imana cyane. So noneho kubera ko mukunda nanjye nagerageje kujya mu njyana ye ya gospel. Wow. Ariko jyewe nakuze nkunda imiziki ya kizungu nanabyina mu bintu by'ama group de danse. Wow. Ni ukuvuga ngo byari bisa nk'aho bitandukanye ariko kubera uburyo dukundana ukuvuga ngo twakoze 50/50. Ukuvuga ngo ngerageza kumwigisha ya miziki yashyizeho tukabyina kandi amaze kubyemera yatangiye kujya bibyina ibyashyizeho. Wow. Noneho ikintu yari yarambwiye ko adashobora kuzakora ntabwo yigeze ajya muri boite de nuit kuva yabaho. Yego. Night club. So ndabwira none se ko mbikunda kandi ukaba uri umugore wanjye urumva nzapfa ntongeye kujya muri club. Yego. Noneho ni ukuvuga ngo tumaze kubyara umwana wa kabiri narongeye ndabimusaba kuvuga ngo kuva icyo gihe cyose sinigeze njyayo. Barambwira ngo kubera ko ngukunda nyine ngo tuzajyayo, hahise hazamo ibintu bya corona turajyayo, ariko ubwo nibifungura nawe urabyumva. Ndabyumva kabisa. Ikindi ahanga waba uzi ibintu bitatu uwo mukunzi wawe cyangwa umudamu wawe ashobora kuba akunda, cyangwa se ibindi bitatu uzi neza yuko yanga? Yangiye ibintu bitatu nza akunda. Yego. Icya mbere nicyo nakubwiye, iyo yagiye gusenga akagahimbaza akaramya, ibyo biri mu bintu bya mbere akunda. Ni ukuvuga ngo haramutse hari nk'umuramyi ufite konseri ukamujyanayo, icyo gihe uba rwose umukoreye umuti. Ikindi cya kabiri akunda ni ibyo nakubwiye, ni ugushopinga. Ntabwo ashobora kuruha gushopinga. Yego. Niyo ajya kugura uyu munsi akongera agasubira muri mall ejo, akongera kuvuga ngo umunyoherereze. Kuvuga ngo iyo yashopinze ibyo ngibyo biba bimuhagije. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu akunda abantu muri rusange. Akunda abantu muri rusange. Ibyo ni byo bintu bitatu nzi akunda cyane kurusha ibindi. Wow, ni byiza cyane kuba uzi ibintu akunda. Ntabwo wari wambwira ibintu ashobora kuba adakunda. Ikintu cya mbere adakunda, yanga umuntu ugira uburiganya cyangwa se umuntu mu kinyarwanda twita abantu badasobanutse. Ntabwo akunda abantu batari abanyakuri. Yego. Ikindi kintu yanga ni ukubona umuntu ubabaye wabuze nk'ibyo kurya cyangwa se ukeneye ubundi bufasha bwose ariko akaba adafite icyo yamumarira. Ikindi cya gatatu yanga nyine akarengane, uburyo usanga abantu barenganya abandi biramubabaza. Wow. Ikindi kibazo ahangaha ni ikihe kintu yagukoreye cyangwa se wowe wamukoreye mu by'ukuri ukabona kiratunguranye, haba ku ruhande rwawe cyangwa se ku ruhande rwe? Ni ukuvuga ngo we ni umuntu ucecetse kandi ni umuntu udakunda gutangaza ibintu bye cyane. Yego.
afite ibintu byinshi yagiye akora udashaka gukeka ko yakora. Yego. So urabona iyo tugiye kuza hano hari ukuntu abantu batinda kubona impapuro nyinshi. So ni ukuvuga ngo we uburyo yabikoze vuba vuba byatunguye n'abantu benshi ku buryo n'abantu hano bajya bamuhamagara bafite abantu bashakanye bari I Kigali bose wabigenje ute kugira ngo ubone impapuro byihuse. Icyo nicyo kintu ni surprise yakoze nangira amungura kandi ambwiye uburyo yabikozemo usanga nyine mu bwenge bwinshi ku buryo umuntu wese atapfa gutekereza. Icyo kintu cyarantunguye cyane. Ndabyishimiye cyane kumva ikintu nk'icyo ngicyo yakoze kandi ukabona yuko mu by'ukuri ukigendana umunsi ku wundi. Ikindi ahangaha ni ikihe kintu cyakweretse yuko umubano wanyu mu by'ukuri uri kuva mu gihe mwari muziranye ibintu bisanzwe ariko none ukabona yuko byafashe iyindi ntera ubona yuko ubanza ari uyu nguyu tuzabana? Ni iki cyabikweretse? So ni ukuvuga ngo ikintu cyabinyeretse nahamagaye mama we ndamubwira nti njyewe ndashaka ko dukora imihango ya Kinyarwanda kugira ngo umukobwa wawe tuzabane. So ni ukuvuga ngo mbibwira mama we nari nzi ko nta kintu yigeze amubwira. Urumva mama we sitiri twari tuziranye. So noneho mama we arambwira ati nta kibazo yarambwiye kandi ndabizi ko uri umusore udafite ikibazo. Yego. Ni ukuvuga ngo ambwiye gutyo nkuko yarabibwiye mama we nahise mvuga ko biri serious. Yego. Ya ni ikintu ngenda ngarukaho cyane ni iyo burya umukobwa wabonye yateye intambwe akegera ababyeyi cyangwa se abavandimwe bari close akababwira uburyo ari kwiyumvamo uwo musore ni ikimenyetso cyiza kikugaragariza yuko mu by'ukuri ashaka kuba yaguhaye karibu mu mutima we. Urumva ko nawe byakubayeho. Ni ikihe kintu mwakoraga mbere mukiri abasore mutari mwashaka kuri ubu ngubu wumva ukumbuye wumva yuko wakongera gukora? Njyewe nawe se cyangwa wowe nawe wowe n'umukobwa akiri umukobwa? Sa ni ukuvuga ngo ntabwo tutari abana nta bintu byinshi twakoranye cyane usibye ibyo ngibyo nakubwiye kuko hari nk'igihe yavaga nko ku ishuri ari kumwe na sister wanjye wenda agaca mu rugo bagakora amasuku akaba yakwinjira nko mu cyumba cyanjye akansasira cyangwa agakora utundi turimo kwanjye akaba yanzingira nk'imyenda ariko sinari nzi ko icyo gihe tuzabana. Hanyuma noneho ikindi wenda nibuka twakoranye nakundaga gukora nuko nakundaga kumuherekeza gusa atashye iyo ari mu rugo nkamuherekeza nka mugezi iwabo ariko icyo gihe sinari nzi ko tuzabana. Urumva namufataga nk'umuvandi muri aho ngaho kubera ari inshuti ya sister wanjye gusa kandi twari batoya. Nibyo njya mubwira rero nkamwibutsa nk'utwo tuntu nkamubwira nari kuribuka uburyo najyaga nguherekeza uribuka uburyo twajyaga gusenga wenda ibyo ngibyo seka dusiba inyuma akaba ari ibyo dukora. Mwaba mwaraciye muri ya periode yo kuba mwakwandikirana utubaruwa cyangwa ntabwo mwagize ayo mahirwe? Iyo ngiyo ntabwo twayigezeho ahubwo gusa icyo twakoraga ni itumanaho ryaraje twakoreshaga interineti WhatsApp, Instagram, social media muri rusange. Ibyo nibyo twakoraga ariko still n'ubu turacyabikora kubera ko nimba ari ku kazi cyangwa ndi ku kazi turabikoresha. Wonderful. Ni ryari muherutse kwicara nta kintu na kimwe kibarogoye mukagirana ikiganiro kiri deep? Ntabwo tujya tugira ibintu biri serious cyane. Yego. Kubera ko buri ku cyumweru iyo tuvuye gusenga mbere yuko lockdown ziba cyangwa bafunga, ni ukuvuga ngo dufite itegeko mu rugo rivuga ngo
buri munsi ku cyumweru ntago duteka yego iyo tuvuye gusenga duca muri restaurant yego ni nk'itegeko so rero iyo turi muri restaurant cyangwa se nimugoroba umugoroba uwo ari wo wese mu rugo so turaganira ku iterambere ry'urugo yego ni ukuvuga ngo nta usanga ntabanga mfite cyangwa wafite yego kuvuga ngo tuganira umunsi ku wundi nimba hari icyo twifuza gukora tuhita tukiganiraho aho ngaho turaganira cyane ntabwo tujya dufata umunsi uri serious wo kuganira byagufashe igihe kingana gute kugira ngo uve aho uri kugira ngo umusange ya nabikubwiye ntabwo byatwaye igihe kirekire it was almost here hari umuntu uba ufite nationalite hano citizenship yego hari n'uba ufite green card hari n'uba udafite na kimwe hari steps nyinshi biterwa rero n'icyiciro umuntu arimo icyo cyiciro nicyo gishobora gutuma uza vuba nabwo bigaterwa n'uri gukora iyo dosiye uburyo azi gukoramo ibintu ndumva ariko nabisobanura okay. Abantu benshi bakunda gushidikanya yuko gukundana n'umuntu uri hanze ari ibintu bigoye cyane ese wowe waba wemera yuko urukundo rwa kure koko rubaho so iyo urebye abantu bose bakundana mu rukundo rwa kure so sinzi ikintu umuntu yita ngo ni long distance relationship ntabwo nzi icyo ari cyo kubera ko ni ukuvuga ngo ubu haje iminsi zose zishobora gutuma umuntu yideplasa aho ari yaba mu ndege mu modoka kuri moto cyangwa se n'amaguru yego ahubwo biterwa n'umuntu icyahaye agaciro kubera ko nimba uri hano muri amerika ushobora kujya mu rwanda umunsi umwe uba wageze mu rwanda exactly rero ni ukuvuga ngo nimba ukundana n'umuntu tuvuga urugero utuye icyangugu undi atuye i kigali ntabwo mubonana buri munsi ariko twebwe abantu b'iwacu usanga kenshi tutabyita ko ari urukundo rwa kure yumva ko kuba ari mu gihugu kimwe atari urukundo rwa kure urugero ndaguha hano dutuye tuvuge nimba utuye muri texas undi akaba atuye dc ushobora kumara imyaka itanu mutarabonana kandi muri mu gihugu kimwe cyane kandi mukundana ariko iyo wabihaye agaciro ushobora kuva hano ukajya i kigali mukabonana rero urukundo urwo ari rwo rwose narwita ko ari urwa kure kandi narwita ko ari urwa hafi yego biterwa n'agaciro uruhaye ikindi ni ukumenya ko uri mu rukundo yaba urwa kure yaba urwa hafi byose ni kimwe ni uguha agaciro icyo gikorwa urimo ndumva ugisobanuye neza cyane none se ni irihe banga mushobora kuba mwarakoresheje kugira ngo umubano wanyu ukomere cyane mu gihe wari uri hakurya nawe ari ahandi mwabigenjeje gute ni iki muri make yamwitayeho kugira ngo iyo fondasiyo ikomere cyane ubundi njyewe ikintu njya mbwira abantu abo ari bo bose bakundana ibanga rya mbere riba mu rukundo ni bya bindi nakubwiye yaba ari hafi yawe yaba ari kure yawe ikintu cya mbere ni ukugira umuntu inshuti yawe kurusha uko umugira umukunzi wawe kugira umuntu inshuti yawe kuruta uko aba umukunzi wawe ikintu cya mbere ibanga rya mbere ribamo ni bimwe nagusobanuriye kare ni ukuganira buri munsi uko bishoboka yego ni ukuvuga ngo ntutegereze ngo tuzaganira hashize ukwezi tuzaganira hashize icyumweru cyangwa umwaka yego ni ukuganira buri munsi ni ukuvuga ngo iyo uganira n'umuntu ko tuba nk'ufite ikiganiro ndimo gukorana nawe yego ndabibwira umudamu wanjye ati nakoze ikiganiro gutya na gutya kuvuga ngo muhora muganira igihe cyose yego icyo gihe aba inshuti yawe iryo ni ryo banga gusa kubera ko nimba uganira n'umuntu umuvugana ibintu byose isaha ku yindi nta kintu kimwe ushobora gukora temputesheni zose ziza ku ruhande ntaho zaca yego ndumva ari ryo banga ni ukugira umukunzi wawe inshuti kurusha uko aba
umukunzi gusa ya ukamuhereza uwo mwanya mu byukuri aho kugira ngo umwime okay so ikintu hano cyanyuma ni iyihe nama watanga ku bantu bakundana bari kure cyangwa se abashobora kuba babanye noneho muri kano kanya bavuye muri kuba kure yundi noneho kano kanya bari kumwe yewe akugitishanye yego hari ukuntu abantu baba hano mu bihugu byateye imbere yego usanga bavuga ngo ibizi ngo nabuze umwanya ngo gukora ikinyinshi ngo turahuze ishino njye nemeranya n'abantu kuvuga ngo umwanya uwo ari wo wose uwuhereza ikintu ukunze yego kuvuga ngo nimba ukunda umuntu umushakira umwanya uko byagenda kose inama rero nagira abo bantu bakundana ni ukuvuga ngo cya mbere nuko uba ugomba kugira uhereza umwanya umuntu ukunda ukumva ko muri kumwe nubwo waba mutari kumwe fizikali ni ukuvuga ngo murahorana activities z'umwe aba azi iz'undi ubundi noneho mugasenga n'imana kandi mukajya munubahana ni inama nziza cyane mu by'ukuri utanze kandi ishobora gufasha buri muntu wese ageze icyo kirenge nk'uko wabigenjeje akakigera mu cyawe ndumva yagera kuri byinshi kuko ni benshi bumva yuko bashidikanyije biyumva yuko bitashoboka bagacika intege kubera yuko hari byafashe igihe runaka ariko mu kuba wakwihangana ikindi ugatanga uwo mwanya mugenzi wawe kumva yuko muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu nta kabuza umunsi wagira kandi ibintu bikagenda neza yego so ndagushimiye cyane rero mu by'ukuri ku mwanya uduhaye kuba udusobanurira ibintu byinshi cyane ku bantu benshi bashobora kuba bibazaga ibibazo byinshi ku bantu bashobora kuba barakundanye cyangwa bari gukundana kuri ubu ngubu ndagushimiye cyane kuba usubije ibibazo byose nari nateguye kukubaza hari ikindi waba wifuza kongeraho icyo nakongeraho nyine ni uko sosiyete ifite abantu nk'amwe yego bategura ibiganiro nk'ibi ngibi bikagirira abantu akamaro isi yaba nziza kuvuga ngo umusanzu utanga utegura ibiganiro nk'ibi ngibi byari byose bigira akamaro kandi bigira icyo bifasha ku buzima bw'abantu bwa buri munsi yego imana rero iguha umugisha warakoze cyane kandi kuraje mu byo ukora byose ndagushimiye cyane kuri iryo jambo usorejeho mu by'ukuri rinkoze ku mutima cyane ntago nari niteguye kuravuga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko thank you so much kandi uwo musanzu ntanze wowe wawe mu by'ukuri ukubye inshuro igihumbi kuko ni benshi cyane barigira ibintu byinshi kuri ibi bintu uvuze urakoze kandi nongeye kugushimira sawa nawe imana ikurinde kandi irinde n'umuryango wawe naho ubutaha thank you okay bye